الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين شي من يكوز بيوزياني بيا الله سبحانه وتعالى أما هرويي موزي بوازيزي بساكاري كمغابا واجه محمد صلى الله عليه وسلم نمو يجهر كزيني نمو هنوزي واجه وهرو كواني umuryango we n'abasahaba n'abakurikiye inzira yatuzaniye n'abazayikurikiza kugeza ku munsi w'imperuka na Allah subhanahu wa ta'ala kubw'impuhwe ze yadushyire muri bo bavandimwe nshuti dukomeje ikiganiro cyacu ku mateka y'umukunzi wacu intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turacyari mu cyiciro cya maka igihe nyine kuva igihe yahabwaga ubutumwa kugira ngo bugeze ku bisi n'ingorane yagiye ahura nazo ndetse n'abasahaba bamwemeye uyu munsi reka tuganire ku bindi bigeragezo byagiye byiyongera ku byo yari asanganywe by'itotezwa yakorerwaga yaba iryo mu mutwe yaba iryo ku mubiri yaba iry'amagambo n'ubundi buryo bwose bakoreshaga hano tugeze mu mwaka wa cumi kuva rasulu sallallahu alayhi wa sallam yahabwa ubutumwa ngo bugeze ku isi umugore we Khadija radiyallahu anha nyina w'abemera arapfuye avuye mu buzima bwa hano ku isi ibi byateye rasulu sallallahu alayhi wa sallam agahinda gakomeye cyane kandi birumvikana nta kuntu atari kugira agahinda uyu ni umugore we ni umukunzi we ni umugore wamukunze cyane na rasulu sallallahu alayhi wa sallam akamukunda cyane ni umugore wamubaniye neza cyane na rasulu sallallahu alayhi wa sallam akamubanira neza cyane ni umujyanama we mu bihe byiza no mu bihe bitari byiza ni inkingi rasulu sallallahu alayhi wa sallam yari yegamiye mu gihe cyose ahuye n'ingorane ndetse akaba n'ibyishimo mu gihe cyose nta ngorane arimo uyu niwe wamubyariye abana be abahungu n'abakobwa uretse Ibrahim uyu niwe bwa mbere wishakiye ko rasulu sallallahu alayhi wa sallam amurongora mbere yuko rasulu sallallahu alayhi wa sallam abitekereza birumvikana rero kubura umuntu nk'uyu kandi ukamubura mu bihe yari anakenewe cyane kurusha ibihe birimo ibihe urimo gutangamo ubutumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala bwiza ibihe abantu bakeya barimo kubwakira neza bakabwemera aho hakaba hashimishije ariko nanone ari byo bihe hari abantu babuhakana ntibanagarukire ku buhakana gusa ahubwo bakanakurwanya bakoresheje uburyo bwose bafite uburyo bwose bashoboye ahangaha wa wundi ufite ibisingizo nk'ibyo nari maze kuvuga nibwo mumukeneye cyane kurushaho ariko noneho subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah arigendeye rasulu sallallahu alayhi wa sallam rero yagize agahinda cyane ariko no muri ako gahinda kuko rasulu sallallahu alayhi wa sallam ari uwemera igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala kandi azi neza ko ari n'igeno rye koko arabyakiriye ariko kandi nk'umukunzi w'ibihe byose kandi n'umuntu utibagirwa umuntu utibagirwa ineza
rasulu sallallahu alayhi wa sallama yakomeje kujya yibuka Khadija radhiyallahu anha mu buzima bwe bwose bwa nyuma yaho ngaho kugeza igihe yapfiriye mu buzima bw'isi. Rasulu sallallahu alayhi wa sallama yakomeje kujya amuvuga neza ubwe ari utangiye ibiganiro, ariko niyo habaga hari undi umuvuze, rasulu sallallahu alayhi wa sallama yakomerezagaho uwo nguwo agejeje rasulu sallallahu alayhi wa sallama, akaboneraho umwanya wo kuvuga ibyiza bya Khadija radhiyallahu anha, umugore we akunda cyane. Si ibyo gusa rasulu sallallahu alayhi wa sallama yakoraga, ahubwo buri gihe yashakishaga n'umwanya kandi akawubona wo kujya gusura abari inshuti za Khadija radhiyallahu anha bari bakiriho, ndetse rimwe na rimwe akabaha impano zitandukanye, akajya aho bari akabaganiriza bakibukiranya ku buzima bwa Khadija radhiyallahu anha. Uwo niwe mugabo rero ufite urukundo, uwo niwe mugabo wubaha umugore we akamwubaha ariho, akanamubaha na nyuma atakiriho. Uwo ni we rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Rimwe rero bari Madina, yigeze kuganira avuga kuri Khadija radhiyallahu anha amuvuga ibyiza, ariko byari bwa kenshi. Aisha radhiyallahu anha, umugore wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam wundi, ubwo nyine birumvikana ko hari inyuma cyane y'urupfu rwa Khadija radhiyallahu anha, ubwe niwe utubwirira iyi nkuru ngiye kubabwira, ati rimwe bigeze kuvuga kuri Khadija radhiyallahu anha, maze rasulu sallallahu alayhi wa sallam aramutaka aramuvuga ibyiza byinshi cyane. Ngeze aho numva akantu kamahari karazamutse, ndamubwira nti ariko Allah subhanahu wa ta'ala yaguhayemo umwiza kumurusha ari wege. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam aravuga ati oya oya, Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo yampaye umurusha kugeza ubu. Khadija aracyari uwa mbere, ntabwo yari yabona umusimbura. Kandi usibye ko ibi ngiye kuvuga ko ari ibyanjye, ndemeza yuko na nyuma yaho Khadija atabonye umusimbura. Rasulu yakomeje abwira Aisha radhiyallahu anha ati yankunze mu bihe nari nkiri umusore, nkeneye ko ku rukundo rundinda kuba nayoba nkajya mu nzira abandi basore bajyagamo icyo gihe. Khadija radhiyallahu anha yampaye yambyariye abana banjye bose uretse umwe Ibrahim, abakobwa n'abahungu. Khadija yampaye umutungo we igihe abantu bose bawunyimye. Hari igihe abantu twigeze kubiganira ko bashyize mu kato rasulu sallallahu alayhi wa sallam ndetse n'umuryango wa Bani Hashim akomokamo, bakajya ahantu hitwa Shaab Bani Hashim, bakamarayo imyaka itatu yose barabujijwe kuba babarongoramo cyangwa barongora mu bandi, barabujije ko ibiryo byinjirayo, nta gucuruzanya nabo, nta kubavugisha, mbese byari ibihano mu kuri biteye ubwoba cyane. Ariko muri icyo gihe rasulu sallallahu alayhi wa sallam aravuga ati igihe abantu bari baranyimye, Khadija radhiyallahu anha umutungo yarawukoresheje kugira ngo ungirire akamaro kandi mbashe kubaho. Mu gihe abantu bari barantereranye badashaka kunyemera uretse mbarwa, Khadija radhiyallahu anha niwe wanyemeye kandi yabaye uwa mbere wanyemeye. Mu gihe abantu banteranaga abantu banyanga banjugunya hirya no hino, Khadija radhiyallahu anha niwe wanseguraga, niwe wamfataga neza, akampumuriza, akankomeza, ndetse akambwira yuko rwose nkomeza inzira ndimo, akampa n'imbaraga zo kugira ngo mbe naguma muri iyo nzira. Khadija rero radhiyallahu anha ntawe bangana, nta n'uwo bareshya, nta n'ubwo bishobora kuzaba.
urupfu rwe rero kuri Rasulu sallallahu alayhi wasallama cyari ikintu gikomeye cyane mu buzima, ariko ni Rasulu sallallahu alayhi wasallama aremera igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala, arihangana, ariko bitamubujije kuba yagira agahinda n'akababaro ko kubura umugore mwiza nk'uwo nguwo. Mu kurangiza abavandimwe rero nshuti, turebe icyo dukura mu somo ry'uyu munsi dushobora kwigiraho. Icya mbere ni uko Khadija radhiallahu anha yari inkingi kuri Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Yari inkingi mbere yuko aba intumwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yari umukunzi mbere yuko aba intumwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ariko n'igihe Rasulu yari amaze kubona ubwo butumwa yakomeje kuba inkingi ye, yakomeje kuba urukundo rwe. Ibyo ni isomo dukuramo. Icya kabiri dukuramo ni uko Rasulu sallallahu alayhi wa sallama atibagirwa ineza yagiriwe. N'umuntu usanzwe iyo akugiriye ineza ntabwo yibagirwa, ariko noneho iyo ari umugore wawe biba ari akarusho. Rasulu sallallahu alayhi wa sallama rero yakomeje kwibuka urukundo umugore we yamukunze, nawe urwo yamukunze. Rasulu sallallahu alayhi wa sallama yakomeje kugenda yibuka ibyiza yagiye amukorera, birimo kumutabara, birimo kumurengera, birimo kumuba hafi, birimo kumukomeza n'ibindi bitandukanye. Akabivuga mu buzima bwe, akabivuga amaze gupfa, akabivuga igihe cyose kugeza nawe Rasulu sallallahu alayhi wa sallama yaviriye mu buzima bw'aha ngaha ku isi. Irindi somo dukuramo ni uko natwe tugomba kubyigiraho abo twashakanye, tukabakunda nabo bakadukunda, icyo baturusha bakakiduha, icyo tubarusha natwe tukakibaha, kandi urukundo rukaba urw'umwimerere rutagiraho rugarukira. Mu kurangiza rero navuga yuko irindi somo dukuramo ni uko nubwo ubutumwa ari ubwa Allah subhanahu wa ta'ala, nubwo ubutumwa Allah subhanahu wa ta'ala yari yabwihereye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ariko nanoneho mu kuburinda ntabwo Allah subhanahu wa ta'ala yohereza abamalayika bonyine ngo baburinde, ahubwo bugira n'abantu ba hano ku isi baba bakwiriye kubwemera bakagenda baburinda banaburengera mu nzira zitandukanye. Allah subhanahu wa ta'ala aduhe kumva amateka y'intumwa wacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aduhe kuyafataho isomo ryiza, kandi Allah subhanahu wa ta'ala aduhe amahoro mu ngo zacu, aduhe amahoro mu buzima bwacu, aduhe amahoro mu gihugu cyacu. Allah subhanahu wa ta'ala aturindire ubuyobozi. Allah subhanahu wa ta'ala ahe Afurika amahoro n'umutekano, ahe isi yose amahoro n'umutekano, ndetse isi ibe urubuga abantu bahuriramo bungurana ibitekerezo byubaka, birinda ibyayisenya. Ibi byorezo byose bihari Allah subhanahu wa ta'ala bidukize, harimo ubukene, harimo inzara, harimo indwara n'ibindi byose. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.